niba amashimwe yarangiye sinzi reka nanjye nshima Imana ko yaduhaye umuryango mwiza duhora tubivuga ariko ntago amashimwe nyine Imana ntago ujya igwivutu hari ikintu bita kugwivutu no gutura amangati murabizi ku murongo wa 48 maratubwiye ngo niki gituma ureba gatotsi kari mu jisho rya mwene so ukirengagiza umugogo uri mu jisho ryawe. Kamera phone. Ilikawa na telefoni. Shamara ikenderiko. Ukeneye telefone mbese byihutirwa cyane dusenga Imana. Kugira ngo ugwe telefone. Tuguhe telefone pe urayikeneye dusenga hose twe kubiseka. Biri serious. Neko. Nuri serious. Kiramubabaje. Imana ikumvire rwose kuri telefone. Akoze nanjye nifuza. Turimo abanyarwanda ndetse n'isi yose dusengere ibihe turimo abanyarwanda bya COVID-19 tuvuga ngo Uwiteka tugize iki cyorezo uturinde mu izina rya Yesu. Hanyuma ndagira ngo niba hari ibindi byifuzo abantu bafite babizane tubisengere Imana. Dusengere ikibazo cy'uburwayi ngira umusista urwaye igihe kirekire abatabizi yakuyemo inda inshuro zirenga 16 ngubu yataye umutwe ntamenye byoroshye ntamenye ukomeye kugira ngo Imana igire kubigenza. Umukecuru wanjye ararwaragurika ndetse n'abakecuru ku muyange n'umuko n'abasaza icyo ni icyifuzo twakira imbere y'Imana. Imana ndinde indwara kamfasha mu byose ubwenge n'ibyo nifuza byose. Nifuza ko Imana yanyiza igakiza mama ikadukiza tukabubakira tukaba neza. Kamera phone. Ilikawa na telefoni. Shamara ikenderiko. Ukeneye telefone mbese byihutirwa cyane dusenga Imana kugira ngo ugwe telefone. Tuguhe telefone pe urayikeneye dusenga hose twe kubiseka. Biri serious. Neko. Nuri serious. Kiramubabaje. Imana ikumvire rwose kuri telefone. Akoze nanjye nifuza ko Imana kuri iki cyorezo igakiza mama n'abandi bantu bose baba barwaye indwara n'iki cyorezo kandi usaba Imana ko ikomeza kuturinda inzara n'abandi bantu bose bagenda koga. Akoze. Nawe ufite icyifuzo reka dutangiye iri teraniro ryacu ryo mu rugo nka famiye yacu dutangire turirimba indirimbo aba baririmbyi bacu badufashe Imana ibahe umugisha. Ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we Imana ishimwe cyane kandi ibyo mfite byose niwe wabimpaye Imana ishimwe cyane kandi
haleluya. Amen. Imana ishimwe. Ubu tugeze mu mwanya wo guha akanya abantu bose batandukanye, buri muntu wese tukamuha arura tubwira ijambo arushima Imana. Ni karibu, turahera ku murongo kuko ari family fellowship. Umuntu wese turamuha umwanya agire ikintu avuga imbere y'Imana, buri wese muhereza iminota 2 yonyine gusa, yayirenza nkamuhagarika. Imana ishimwe cyane. Reka duhere hariya haruguru kwa Manuel. Haleluya. Amen. Ndashimira Imana, ariko mbishimira Imana muri iri jambo ry'Imana iboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 50 umurongo wa 7. Hari amagambo meza avuga ngo kuko umwami Imana azantabara nicyo gituma ndamwara, nicyo gitumye nkomera mu maso yanjye akamera nk'urutare, kandi nzi yuko nazakorwa n'isoni Imana niduhana umugisha. Kuko Uwiteka Imana izadutabara, nicyo gitumye tutamwara, kandi nicyo gitumye mu maso yacu hakomera. Nubwo turi mu bihe bibi, ibi abantu batishimiye, ariko reka dushime umwami Imana akazadutabara. Nta kibazo gihari kuko Yesu ari umunyamaboko. Imana niduhana umugisha mu izina rya Yesu. Amen. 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 Haleluya. Amen. Njyewe ngiye gushima Imana mu isengesho rigufiya, uburyo bwo gushima Imana. Imana ndagushimiye, gushimiye neza n'urukundo byawe tugirira buri munsi. Ndagushimiye ko dukunda turi babi, ndagushimiye ko watumeneye amaraso inyabihanga i Golgotha. Mana ndagushimiye ku bwa byose wadukoreye mu buzima bwacu. Ntacyo twabona twakwitura, kandi ntitwari dukwiriye kugirirwa iyo neza yawe, ariko kubera imbabazi zawe nyinshi n'urukundo rwinshi mwami Imana, byatumye ukomeza kuturinda muri ibi bihe bigoye ndetse no mu minsi yashize. Dukomeje kuzamura amashimwe yacu yo mu mitima. Ushimwe kandi uhabwe icyubahiro, kandi mwami Imana uhabwe icyubahiro ku bwa byose byabaye byari mu mugambi wawe. Turagushimiye rero nk'umuryango, komeza kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Ndashimira Imana ko maze kuturinda, ikaturinda neza, kandi ibyo nahise ikomeje kubikora. Imana ishimwe. Amen. ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Njyewe ndashima Imana ko yaduhaye umwanya wo gusenga, ikaduha ubuzima, ikanaduha ibintu byose byatuma tubaho. Mbekora. Imana ishimwe cyane. Iri shimwe rirakomeye. Imana ishimwe ko yaduhaye umwanya wo gusenga, ikaduha ubuzima, ndetse ikaduha n'ibintu byose byatuma tubaho. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana icyubahiro. Yego. Imana gukomeza kuturinda. Ushaka no kuvuga ahagurutse, ashobora no guhaguruka, wumva ashaka kuvuga yicaye, ni feel free. Haleluya. Amen. Imana gukomeza kuturinda, kandi ababyeyi bacu, kandi ikaturinda, ikaduha ikigo cyiza, ikaduha ibyo kurya, ikaduha na kino cyorezo, ikadukomeza twenda igihugu cyacu n'isi. Imana ishimwe. Amen. Nta jambo ry'Imana wateguye. Haleluya. Amen. Ndashima Imana yuko yampaye umuryango mwiza, kandi ndashima Imana ko kiturinze inzara, kandi ndashima Imana ko kiturinze n'icyorezo, kandi ndashima Imana yuko kirinze abavandimwe banjye n'ababyeyi banjye n'abandi bantu bose tubana mu rugo, kandi ndashima Imana yuko ihora itwumva inadusubiza n'ibyo tuyibaje byose n'ibyifuzo byose tuyisaba. Imana rw'icyubahiro. Amen. Turakomeje. Haleluya. Amen. Ndashima Imana ko nkiriho nkigihumeka umwuka w'abazima, kandi ibyo nayisabye ikaba ikomeje kubima, ikaba yaranampaye umuryango wa gikristo. Imana nishimwe. Amen. Imana nishimwe. Amen. Ubwo rero tuvuye kuri ibyo byo gushima Imana ukuntu yaturinze, ukuntu yandinze mu kazi, n'abana bashimye ukuntu mu by'ukuri itugaburira. Kandi mama wabo yatsindagiye aravuga ati abantu bajye bazirikana ko kubona ibyo kurya ari ibintu byo gushima w'Imana.
imana nishimwe. Amen. Imana nishimwe abadukurikiye yuko ibahaye ibyo kurya, ariko n'abafite ibibazo byo kubibona mwizere ko Uwiteka Imana yacu itanga n'ibyo kurya. Yesu nashimwe. Amen. Bityo byongere bitugaruremo imbaraga, byongere bitugaruremo intege, maze mu by'ukuri dusenge twumva dutuje, abantu begera Imana bumva batuje. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana nk'umuryango, gusa hari n'abantu badukurikiye kubera aho iterambere rigeze. Ubwo ni ukuvuga ngo abadukurikiye muri mwe ibice byinshi, kuko dufitemo abana bato bakeneye kumva ijambo, harimo namwe bakuru, kandi haba hari ibiryo bigenewe abantu batandukanye, ariko nasenze Imana kugira ngo mu by'ukuri izibane natwe. Aleluya. Amen. Njyewe mbasangiza ijambo ry'Imana za Aleluya ziraba nkeya, ntabwo ndi muri cya gice cy'abantu bitwa abasatuzi, nta nubwo mvuga cyane, mvuga makeya, ariko nasabye Imana kugira ngo ijambo tuza kuvuga uza kuryumva rigira aho rimukura ndetse n'aho rimugeza. Ikintu nigiye ku Mana ni uko nta na rimwe abantu baganira ijambo ry'Imana ngo umuntu agume uko yari ari. Yewe nanjye ndivuga, ntabwo wavuga ijambo ry'Imana ngo ugume uko wari uri. Ubwo rero mfite ibyo byiringiro yuko iri jambo ry'Imana rigiye kubafasha. Ikindi, ntabwo ari ibintu bishyashya, ahubwo ni ukwibukiranya. Yesu nashimwe. Amen. Muri ino ni family fellowship, ariko n'abantu mukadukurikira. Bishatse gusobanura ngo mu by'ukuri nta magambo y'inzaduka dufite, ahubwo turavuga ijambo ry'uwatubambiwe. Aleluya. Amen. Kandi njyewe mu miterere yanjye sinjya mu bice byinshi cyane, nguma mu gice kimwe, ariko biranashoboka ko umuntu yasoma umurongo umwe, ariko turasoma imirongo yenze kuba myinshi, ariko ntisimbarambira. Ndi kugira ngo tuganira ku ijambo ry'Imana umuntu aze kugira ikintu atahana, kuko hari umuntu ugusomera muri Matayo, akajya Luka, akajya mu Byahishuwe, akajya hehe, kuko ubwonko bw'umuntu bufite kapasite runaka iri limite, ntabwo ibyo byose wabifata. Ubwo rero ndi kugira ngo muri uyu mwanya tuze kugira ijambo tuza gucyura. Turaza rero kuba turi, ubundi nagasomye chapitre yose ya Luka ibice 6, ariko ntabwo byakunda, ariko amagambo menshi ndaba ndi kuvuga niho araherereye. Ubwo ngira ngo muri uyu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana mpamagarira abana ndetse n'abatwumva kugira ngo bo baze gusoma, kuko ni igice kinini kiravuga teme nini cyane Yesu yagendaga avugaho. Ndi kugira ngo ikintu umuntu aza gucyura, aze gucyura ikintu cyo kuvuga ngo twubake ku rufatiro, kandi urwo rufatiro nta rundi ni urutare. Kandi mu kubaka ku rutare nta kindi uretse kuvuga kugira gute kubaka kuri Yesu. Ni ibyo ngiryo. Nuvuga ngo uriya muryango waganiriye iki, abana papa yaganiriye iki, yaganiriye kuguma kuri Yesu, kubaka kuri Yesu, kuko ni rwo rufatiro rukomeye. Yesu nashimwe. Amen. Mbere yuko tugera kuri icyo kintu kijyanye no kubaka ku rufatiro, Yesu yakunze kuganiriza abantu ndetse akababwira amagambo akomeye. Urugero ni nk'ariya kuri 6:32, aho yavuze ngo nimukunda ababakunda muzashimwa iki? Muzashimwa iki? Ndetse agakomeza akababwira ngo abanyabyaha nabo bakunda ababakunda. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu akunze umukunze, ni ibintu kuri Yesu biri normal, ni ibintu bisanzwe. Ahubwo umuntu wateye intambwe ni umuntu wagize gute wakunze uwo yita umwanzi we.
ahangaha navuga ngo Imana itubabarire kuko mu mibereho ya kimuntu ntabwo ariko duteye. Yewe ku murongo wa 37 akavuga ngo kandi ntimugacire abandi urubanza mu mitima yanyu kugira ngo namwe mutazagira gute mutazarucira. Yesu agera ngo ntabwo ari no kuvuga gusa ngo ni ugucira urubanza kwa kundi ushobora kuvuga ni Joshua bite ko wagize gutya reka da no mu mitima ntutinyuke kubikora kugira ngo nawe ibyo bintu utazabikorera. Ibyo yari amagambo abanziriza aho yaje kugera kwari amagambo afite umutwe wo kuvuga ngo ntimukagaye abandi mwiretse. Ubwo niho ngiye gutangira nsoma noneho dukuremo icyigisho cyacu dusoze. Amagambo yarakurikiyeho yarabanje abacira n'umugani ati mbese impumyi yabasha kurandata indi mpumyi, mbese zombi ntizagwa mu mwobo. Umwigishwa ntaruta umwigisha, ahubwo umwigishwa wese iyo atunganye rwose mu byo yigishije amera nk'umwigisha we. Ku murongo wa 41 ni iki gituma ureba agatotsi kari mu jisho rya mwene so ukirengagiza umugogo uri mu ryawe. Turakomeza no gusoma ariko ningize ngo tugende tuyavugaho gahoro gahoro kugira ngo abana bakomeze kumva icyo rino somo rigenda ritubwira. Nanjye ubivuga aya magambo arandeba. Ni handi kandi umunyarwanda sinzi aho babikura ariko ngo iyo utunze umuntu urutoki haba hari izindi enye nawe ziguhindukirira. Iyo ugize gutyo ugatunga umuntu urutoki abana murebe hari izindi enye nanjye zimbere. Nuvuga ngo icyo ndi kubwira uwo muntu ko adakora neza nanjye birandeba. Imana nitubabarire. Imana nitubabarire. Hano rero ngo niki gituma ureba agatotsi kari mu jisho rya mwene so ukirengagiza umugogo uri mu ryawe. Kandi iyi ni imiterere ya kimuntu. Reka tubiganireho gatoya. Uyu murongo uratugaragaza twebwe abantu ukuntu duteye. Umuntu yigira umwere ariko abanyamakosa ni abandi. Njyewe ndi muzima abandi na abanyamafuti, abandi ni babi. Noneho ukazasanga nyamara uwo mugenzi wawe wafitemo agatotsi n'akantu gatoya, nyamara wowe muri wowe harimo umugogo, harimo ikintu kinini. Ni ukuvuga ngo shema wiseka bino bintu biri serious. Uri kwitegereza mugenzi wawe ukabona ni mubi, wowe uri mwiza. Amadefo yose ari kuri mugenzi wawe ariko wowe nta defo ufite. Ibyawe binini reka da ntubibone ahubwo ukabona iby'abandi bibi, ukamera nk'aho ka kantu ke gatoya ukakagira kanini, ukamera nk'ukurebera ukagishyira nko muri microscope ukagigira kinini. Yesu hano rero niwe wavugaga amagambo Yesu yivugiraga gutya direct, tujye tuyaha agaciro. N'ayandi y'abandi bahanuye n'iki tuyaha agaciro, ariko hano ho ni Yesu wivugiraga. Aravuga ati ni iki gituma ureba agatotsi kari mu jisho rya mwene so ukirengagiza umugogo uri mu jisho ryawe. Ni iki gituma ntabanza ngo ndebe amafuti amakosa ibyanjye bitagenda neza, ahubwo ngahita numva ko mugenzi wanjye ari we biriho, ari nawe ufite byinshi, ari nawe ufite binini, ari nawe ukabije. Somera ijambo mu by'ukuri dusenge mu mutima wacu tuvuga ngo Mana utubabarire. Yarakomeje rero aravuga ngo wabasha ute kubwira mwene suti mwene data henga ngutokora agatotsi kari mu jisho ryawe nawe nturebe uwo mugogo uri mu ryawe. Hano akatubwira n'ijambo rikomeye akavuga ngo wandyarya we, banza wikuremo umugogo uri mu jisho ryawe aba ariho ubona uko utokora agatotsi kari mu jisho rya mwene so. Ibi rero ni ibintu biba kuwakiriye Yesu Kristo yewe no kutaramwakira.
umuntu akunda kubona amadefo, akunda kubona ibintu bitagenda mu wundi muntu, ariko kugira ngo wowe ubyibonemo ni uguhishurirwa n'umwuka wera. Haleluya. Amen. Iri jambo riravuga ngo rero wandyarya we, banza wikuremo umugogo, banza wikuremo kirya kinini kiri mu jisho ryawe mbere yo kugira gute aba ari bwo ubona ko utokora agatotsi kari mu jisho rya mwene so. Ubundi uyu murongo iyo usomye wasanga mu by'ukuri twagaparitse tukabanza tukavuga tuti yewe reka tukore check muri twebwe turebe meze gute. Iyo nyoboye korari nyibwira ngo kora ibi, ese mbwira ngo uyikore njyewe bimeze gute? Iyo mbwira abantu ngo mugire gutya mbikoreza uwo mutwaro njyewe bimeze gute? Iyo ubwira umuntu ngo gutya na gutya, ese wabanje kwisuzuma ngo wumve ko utari kumurenganya? Uyu rero ni Yesu utubwira ngo iyo ukoze bene ibyo bintu mu by'ukuri uba ubaye indyarya, kuko uri gushaka ibintu mu wundi kandi nawe nta birimo. Nkavuga ngo muri uyu mwanya utubere umwanya wo kongera kugira gute kwinira, kwisubiramo, kugira ngo Yesu yongera dusubize ku rufatiro rukwiriye. Mwibuke ko natangiye mvuga ko turi buganire gufata Yesu nk'urufatiro, kubaka ku rutare. Yesu nashimwe abana. Amen. Yesu nashimwe abadukurikiye. Amen. Hano turi kuvuga amagambo akomeye. Hano ntabwo turi kuvuga ngo no kuzajya za Canada, ntabwo turi kuvuga kuzajya i Burayi cyangwa muri Amerika, naho tuzajyayo, ariko rino ni ijambo ryongera gutuma mu bugingo bwa buri muntu yongera kwisubiramo, yongera kwiyeza, kuko ni kenshi twakunze kureba amadefo yo mu bandi bantu twebwe twisize. Umurongo ukurikiyeho wa 43, kuko ari nta giti cyiza cyera imbuto mbi cyangwa igiti kibi cyera imbuto nziza. Umurongo wa 44, igiti cyose kimenyekanishwa n'imbuto zacyo, ntibasoroma imbuto z'umutini ku mugenge cyangwa imizabibu ku mufatangwe. Hano Yesu yakoreshaga ibintu bimeze nk'imvugo ijimije, ariko mu by'ukuri numvikana, kuko we yakunze guca imigani. Yakunze guca imigani nk'ariya twahereye kuri 39 yavuga ngo abacira n'umugani. Mbese impumyi yabasha kurandata indi mpumyi, sibyo? Hano rero naho yakoresheje imvugo yo ibyo by'imifatangwe n'iki abo yabwiraga bari bazi umufatangwe. Ni nk'uko niba hano hera amapera n'indimu cyangwa amavoka, ntabwo ndabibona aho wavuga ngo shaka amapera ngo ujye kuyasoroma ku mavoka. Ibyo by'imifatangwe n'imizabibu niba bitari guhita biza, ntabwo uzajya gusoroma amapera ku mavoka, ntabwo uzajya gusoroma amapapayi ku ndimu, ntabwo ibyo bikunda. Hano Yesu nibyo avuga. Hanyuma umuntu mwiza atanga ibyiza abikuye mu butunzi bwiza bwo mu mutima we. Rino jambo riri kuduhamagarira kuvuga ngo tugerageze dushake ibyiza mu mitima yacu, hasohoke n'ibintu byiza. Yego abana, Yego. umwana iyo akubagana hanze babona kubagana nyine, kuko muri yo harimo gukubagana, ariko icyo rero ijambo ry'Imana riduhamagarira ni uguhindura ibyo byose, kuko Imana irabishoboye. Haleluya. Amen. Umuntu mwiza atanga ibyiza abikuye mu butunzi bwiza bwo mu mutima we. Birashoboka ko umuntu yakwigira mwiza inyuma, ariko ntibitinda kugaragara, cyangwa nubwo yabihisha akabikamufura n'iki, ariko Imana yiwe imureba. Hagakomeza ngo n'umuntu mubi atanga ibibi abikuye mu butunzi bwe bubi, kuko ibyuzuye mu mutima ari byo akanwa kavuga.
hano ijambo ry'Imana riri guha agaciro cyane umutima w'umuntu, ariko rikaduhamagarira kuba uwo mutima wagombye kuba ubitsemo ibyiza. Aleluya. Amen. Nawe bitabaye ibyo, ndaba mfite ibintu bibi mu mutima, yego, bya bibi binini bibyimbye ukuntu mbi numve ko nta kibazo, ahubwo ntangire nshaka ibibi muri mugenzi wanjye. Muri kubyumva? Abana muri kubyumva? Bya bibi byanjye nzajya mbikamufura, ahubwo mbona ibibi biri muri Joshua, mbona ibibi biri mu mugore wanjye, ariko jyewe umugabo ndi umwere, ibibi ni umugore. Ariko ijambo ry'Imana riri kuvuga ngo uri indyarya iyo uteye gutyo. Banza wikuremo umugogo uri mu jisho ryawe, aba ariho ubona kutokora agatotsi kari mu jisho rya mwene so. Ndi kugira ngo abantu mugarure focus ku ijambo ry'Imana. Ku murongo wa 46 Yesu aravuga ngo mumpamagarire iki? Muti databuja, nyamara ntimukora ibyo mvuga. Nibuke ukuntu turi kugenda tumanuka description y'ibintu Yesu yavugaga, ko tugiye kugera kuri teme yacu. Umuntu wese uza hondi akumva amagambo yanjye akayakomeza, ndabera uko kwasa. Uwo ni Yesu. Ku murongo wa 48 asa n'umuntu wubatse inzu, agacukura hasi cyane akageza urufatiro ku rutare. Mwibuke ko umutima w'umuntu ushobora kuba utunze ubutunzi bwiza cyangwa utunze ubutunzi bubi. Yego? Mukibuka ko bene uwo muntu bitewe n'ibi muri mu mutima, uko aprojecta kuri mugenzi we, uko abona mugenzi we, bizatandukana. Asa n'umuntu, uwo ninde? Umuntu wese uzaho Yesu ari. Uha ahondi ntabwo ari Yesu roni muri kuvuga, ni Yesu. Umuntu wese uzaho ndi akumva amagambo yanjye akayakomeza. Nuvuga ngo si ukuyumva gusa, ahubwo ni no kuyashyira mu bikorwa. Ndabereka uko asa. Yesu aratwereka uko uwo muntu asa, kugira ngo duharanire duse n'uwo muntu Yesu ari kuvuga muri kino gice. Aya magambo si mashyashya, ariko ndi kugira ngo abe mashya muri kino gihe, muri kino gihe turimo, muri kino gihe dusohoyemo. Ntabwo ari covid gusa, kuko covid yo izashira cyangwa tubane nayo, ariko muri ubu buzima buganisha mu gihe cy'imperuka. Haravuga ngo asa n'umuntu wubaka inzu agacukura hasi cyane akageza urufatiro ku rutare. Bigenda gute? Nuko umugezi wuzuye uhururira kuri iyo nzu, ariko ntiwabasha kuyinyeganyiza. Kubera iki? Kuko yubatswe ku rutare. Aleluya. Amen. Abantu mwese muvuge ngo amen. Amen. Aho niko abasatuzi bajya babigenza, ariko iri jambo rikwiye kuvugirwa amen. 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 Naho rero uwumva ntabikore, kandi mu gihe runaka hari igihe tujya muri ino kategori, hari igihe twumva ibintu rwose ntitubikore. Ari nayo mpamvu tutagomba kugira ngo hari ubwo twagezeyo, turacyari mu isi. Iyo rero uri muri iyo kategori, dore uko umeze. Asa n'umuntu wubatse inzu ku butaka adacukuye urufatiro. Wa wundi yaracukuye ageza hasi cyane agera ku rutare, inzu yayishingira hahandi. Ubundi hari igihe tujya twumva kubaka ku rutare tukagarukira ahangaha, ariko harimo nuance yo gucukura ukagera hasi ku rutare. Unawe rero yubatse inzu ku butaka adacukuye, ni nko kuyubaka akayirereka ahantu, ni nko kuba mu bintu utabirimo. Nuko umugezi uyihururiraho ako kanya,
ako kanya iragwa, kandi kurimbuka kwayo kwabaye kubi. Yesu natubabarire. Yesu natubabarire twumvira ijambo, kubera ko buno buzima hari ibintu bimwe twubakiraho mu by'ukuri bidafatika, bidatumye twinjira ngo tugere ku rutare. Kuko ubuzima bw'umuntu bugizwe na dimension nyinshi cyane. Hari igihe mu gihe runaka urumva Yesu akubereye urufatiro, kuko twese uko turi hano twakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ndetse no mu batwumva mwakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, n'abataramwakira navuga ngo nasaba Imana kugira ngo abahe kumwakira. Rero muri za dimension zitandukanye ubuzima bufite, hari ibintu runaka usanga bireretse ahantu, bigatuma umuyaga nuza, imvura niza, hahandi duhungabana. Noneho abantu bagatangira bibaza batese uyu ni yari umukristo cyane ntabwo yari we, banze yatubeshyaga. Yari we, ahubwo ntihabayeho kugira gute gucunga neza. Yesu nashimwe. Amen. Ni ryari se tureba tukabona mugenzi wacu niwe mubi, twebwe turi abatagatifu, twe turi beza? Kandi icyo gihe iyo judgment uko kuntu uri kumushinja gutyo, nawe mu by'ukuri ni kumeze cyangwa uri inyuma yiwe. Yego, navuga ngo muri uwo mwanya watandukiriye, kuko ibintu urimo bimeze nko kubaka ahantu hadacukuye ngo ugere ku rutare. Muri iyo dimension uri kureberamo, iyo uza kugera ku rutare, wa muntu wari bumubabarire, wari bwumve ko bya bindi byamubayeho nawe byakubaho. Iyo tolerance nibura ukayigira. Imana ikomeze tubabarire. Yesu atubabarire. Amen. Ntabwo kuba twarakiye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza tugenda tudemba ngo tuvuge ngo wowe ugenda amaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza nta cyankoraho, bityo nuko. Eka da, ubuzima muri dimension zabwo bugenda buduhinyuza. Ubuzima ni challenge, ubuzima bugenda buduhinyuza, ni defi rwose kubumva igifaransa. Hano rero ijambo ry'Imana, hano ubusobanuro bwaba bwinshi, ariko icyo dukuramo no kuvuga ngo mu bintu runaka bingose, mu bintu runaka ngenda nyuramo, Yesu reka mbere urufatiro. Aleluya. Amen. Yesu reka mbere icyitegerezo mu kibazo runaka. Kuri iki kintu nkeneye intervention y'Imana kugira ngo nshobore kugisohokamo. Nkeneye gushinga kuri Yesu, gufata ku rutare kugira ngo nshobore guhagarara ntatsinzwe. Amen. Aleluya. Amen. Kuko hari igihe umuntu yagira ngo njye namaze kuyubaka byararika da, n'uwamaze kuyubaka kumva ko ikomeye, yirinda atagwa. Nta nubwo wagura inzu ikomeye kajana, nubwo wayubaka ikomeye kajana, ikintu cyose kikenera maintenance. Hari igikeneye kuyibungabunga. Mu kuyibungabunga rero hari igihe wasanga harimo ko ugomba kutareba mugenzi wawe nkaho ari we ufite umugogo, kandi umugogo ushobora gusanga ari uwawe. Yego, muri iri jambo ndi gusaba Imana kugira ngo isobanurire abatwumva, kuko ryagira ubusobanuro butandukanye, abantu banabigiramo amakritike maremare, ariko njyewe ndi kugira ngo umwuka wera asobanurire abantu. Yesu nashimwe. Amen. Njye ndi kubivuga ntareba amakomantere runaka nasomye, ahubwo ndi kumva umwuka wera abwira abantu ngo dushinge ku rufatiro. Ubuhanuzi butavangiye buraduhamagaye ngo dufatire kuri Yesu, kuko niriyo banze ryo kwizera. Niwe rufatiro washingiraho ibintu byawe bigahama, ukanizera ko ufashe icyemezo cyiza. Ibaga byadushobokeraga, nyasaba Imana ngo muri decision runaka tugenda dukora, umuntu avuga ngo ari Yesu we mu mwanya wanjye, yabigenza gute muri kino kibazo? Ibyo rero bisabye kugira ngo umwuka wera duhishurire, aba ari utubashisha mu byemezo tugenda dufata mu mibereho tugiye turimo. Hejuru rero mwibuka batubwiye ngo ese nimukunda ababakunda ko n'abapagani nabo babikora.
yego hejuru hagiye harimo imirongo runaka mu by'ukuri muje gusoma muri kino gice abantu dukwiye kujya imbere y'Imana mu by'ukuri tukiyeza kuko muri kino gihe turimo tuvuge kiri guterwa n'ingaruka z'ibi bihe turimo bya covid, aho bigaragara ko mu by'ukuri ibyo kurya byagiye biba bikeya kuko abantu bari bazi ngo ni icyumweru biba 2 biba 3 ukwezi. Ubu abantu turi gusaba Imana ngo nibura nyuma yo kuri 30 bihagarikira aho ngaho. None se ubu leta ivuze ngo nongeho kundi kwezi ko wasanga habonetse na cases zo kwiyahura. Ni ukuri mwajya muhura mu nzira agahita kunyugushura iyo phone rwose. Ariko nanumvise umwe mu bakristo bacu urwariye ruguru kuri centre de santé kuko yahuye n'abagizi ba nabi baramwangiza bashaka kumwaka telefone kandi n'umudamu utwite. Uryo witwa Kelly Angel muramuzi. Baramukubise kugira ngo batore ya phone. Ubu ni ukuvuga ngo ntabwo nzaba abantu bamukubise imiterere yabo, yego abashobora gusanga ari n'abandi binjira mu rusengero, ahubwo kubera ibihe bagezemo byababereye birura, bageze mu bihe birura agahindukamo viola, agahindukamo umugizi wa nabi. Tugeze rero mu bihe byo kuvuga ngo mu bihe runaka tugenda ducamo Yesu atubera urufatiro, yego atubera urufatiro. Hanyuma muri ibi bihe bitandukanye bya covid dukomeze duhamagarira abantu mu by'ukuri gutabara abaturanyi, gutabara abantu runaka. Burya iyo umuntu w'umugabo akwandikira akakubwira ati mu by'ukuri ndi kubona abana baburara, agaca mu gikara akakwandikira, umudamu mugenzi wawe akakwandikira, umusore mugenzi wawe akakwandikira akakubwira ati ngiye kuburara. Burya kenshi nibyo kugira ngo abantu bajye banagira attitude positive kuko ntasanzwe agusaba mu by'ukuri, ahubwo ari kubiterwa n'ibiharimo. Ubwo rero ababishobora mu batwumva mukomeze muzirikane abantu batandukanye bari kubura ibyo kurya, cyane cyane ubu ni ikibazo cyo kubona ibyo kurya kubera ko leta nubwo igerageza ariko ntabwo yagaburira abantu bose mu bikundi. Birasabye mu by'ukuri ko turenga tukita kuri bagenzi bacu. Ariko biri gukorwa gute? Ndi kujya kuwo ngomba guhana ubundi. Ariko ijambo ry'Imana hano riraduhinyuza rikavuga ngo unatekereza na wa wundi utari usanzwe utekereza, cyangwa mu buzima busanzwe utari gutekereza, wa wundi wumvaga ko nta naho muhuriye. Ijambo ry'Imana riri kutubwira ngo n'uwo tumutekereze, kuko n'abapagani bari kubikora, bari gushyira amafaranga hariya rwose 5, 10, 500 uko bashobojwe, ibishyimbo, umuceri, bakavuga bati akagira umutima mwiza agatanga. Noneho twebwe b'abakristo iri jambo ry'Imana riri kutubwira ngo tugabanye ukwikunda, kuko ari Yesu cyagiye agaburira abantu, ntabwo yatoranije. Bavuye ngo mumenye mwabadiyakoni mwe nimujya kugabura muhereze gutya, reka da we yaragabuye ahereza abantu rwose. Kandi Yesu icyo mukundira we agira na ekonomi ikomeye, aravuga ngo n'ubuvungukira mu bwegeranye havamo intonga runaka. Yesu nashimwe. Amen. Ubwo rero reka dusoze twibukiranya abana, twibukiranya namwe mwadukurikiye kugira ngo tugerageze twere kujya tureba ikibe muri mugenzi wacu, ariko ibyo ntituzabigishoboza tudashingiye ku rufatiro rwa Yesu. Wabyipapiramo ntibyakunda. Ni ngombwa ko Yesu atubera urufatiro, hanyuma kuko yadusigiye isezerano yo kuvuga ngo nzabasigira umwuka wera uzabaha izo mbaraga. Abo ni abamwakiriye. Abataramwakira badukurikiye, Yesu aratubwira ngo ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyana. Nta handi wanyura ngo uzagere mu ijuru, kuko twese ngira ngo nibyo duharanira, yego. Hanyuma nta handi. Niyo mpamvu mpamagarira abatwumva kugira ngo uyu mwanya wakire Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, hanyuma numara kumwakira aba ari we uba umugenga w'ubuzima bwawe.
muri circonstances zitandukanye mu buzima ugenda uhura nawe ujye wongera kubizirikana uvuge ngo uyu Yesu nakiriye reka nkomeze ambere icyitegererezo kuko niwe rutare rwanjye, niwe ugiye kumfasha mu bibazo ndimo, niwe umfasha mu mibereho ndimo, mu kaga ndimo, mu byago ndimo, mu nzara ndimo, mu rushako rwanze gutyo, ndetse ni nawe kubashisha kugira ngo ubungabunge ibyo byose ufite. Yesu nashimwe. Reka dusenge Imana hanyuma kugira ngo iri jambo rikomeze rishore imizi. Hanyuma ndi kugira ngo hejuru yo kuryumva turikomeze, nuvuga dukora ibyaryo, kandi n'umwitozo w'ubuzima ntabwo ari ukuvuga ngo nabikoze none nabiretse nagize gute. Ni exercice y'ubuzima ihoraho, kubera ko nta muntu uragerayo. Niyo mpamvu umuntu wese akomeza kugenda agira gute, asaba Imana kugira ngo imusubizemo imbaraga. Mwami Yesu, gitare gikomeye, turagushimye. Turagushimiye kubw'ijambo ryawe watoranije kugira ngo abe ari ryo mvuga. Bibiliya yuzuyemo amagambo menshi, ariko washimye ko twibutsa abantu ko ari wowe rutare, ko ari wowe rufatiro rukwiriye, kandi wibukije abantu yuko dukunze kwigira beza abandi bakaba babi. Turasenze kugira ngo umwuka wera dufashe iyo attitude ihinduke, tugasaba umwuka wera kugira ngo tubashishe muri uru rugendo. Ntabwo twabasha mu by'ukuri guhagarara dushikamye tutari ku rutare. Imiyaga irahari, imivu irahari, imvura y'amahindu irahari, izuba rikabije rirahari. Reka rero byose tuzabishobozwa n'uko Yesu ukomeje kutubera urutare, ukomeje kutubera umurengezi. Reka dusabe umwuka wera kugira ngo azabane natwe, kandi turagushimiye ko wongeye kutwibutsa iri jambo ari jye urivuze ndetse n'abanyumvise. Reka icyubahiro cyawe kiganze muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane kubw'amagambo y'Imana gukomeje atuganirije. Imana imuhe umugisha. Turafashijwe, harimo amagambo nk'atatu nkuyemo. Icyambere no kubaka ku rufatiro ariko Kristo, kubera ko bitamwubatse imirabi yije n'ibindi byose duhita abenshi agakiza gahita gahungabana. Ariko iyo wubatse kuri Yesu Kristo, nawe wahura n'intambara zikomeye gute, urakomeza ukaba muri Yesu Kristo. Ikindi kandi nuko twabonye ngo ntitukajye tureba utuntu duto turi kuri bene data dusize amakosa manini twebwe tugira iwacu. Dukunda gushyira amakosa ku bandi, kandi natwe ubwacu ayacu umuntu aje akayacinzira yabona ari menshi. Umuntu yakora yatirebishaho gatoya ngo Sirene ngo yaguye ngo ibi ngo gutya, kandi ushobora gusanga wowe aho urara aho wirirwa ibintu byaracitse, waserere yarabonetse. Ndagira ngo rero Ese mushimishe uwamuye ku ngoyi ibyaremwe byose tumushime. Imana ishimwe cyane. Reka dutange ibyifuzo byo gusengera n'umugoroba. Icyifuzo cya mbere ni uko turasengera ibihe turimo Abanyarwanda ndetse n'isi yose. Dusengere ibi bihe turimo Abanyarwanda bya COVID-19, tuvuga ngo Uwiteka dukize iki cyorezo, uturinde mu izina rya Yesu. Hanyuma ndagira ngo niba hari ibindi byifuzo abantu bafite babizane tubisengere Imana. Dusengere ikibazo cy'uburwayi. Ngira umusista urwaye igihe kirekire, abatabizi yakuyemo inda inshuro zirenga 16. Ubu ngubu yataye umutwe, ntamenye byoroshye ntamenye ibikomeye, kugira ngo Imana igire kubigenza. Na mukecuru wanjye ararwaragurika, ndetse n'abakecuru ku Muyange n'uko n'abasaza. Icyo ni icyifuzo twashyira imbere y'Imana. Turifuza ko Imana yagira indwara ikamfasha mu bintu byose, ikaba ubwenge n'ibyo nifuza byose. nifuza ko Imana yanyiza igakiza mama ikadukiza tukaba abakire tukaba neza.
ikampa na fone ikaguha na telefone aya ibishaka ndayikeneye shamara ikeneye ariko ukeneye telefone mbese byihutirwa cyane dusenga imana kugira ngo uguhe telefone umutima rwose tuguhe telefone pe urayikeneye dusenge hose twe kubiseka biri siriyasi niko ni buri seriye kiramubabasha kiramubabaje imana ikumvire rwose guhe telefone yakoze nanjye nifuza ko imana kuri iki cyorezo igakiza mama n'abandi bantu bose baba barwaye zino ndwara n'iki cyorezo kandi usaba imana ko ikomeza kuturinda inzara n'abandi bantu bose ese bagenda koga murakoze ntawe ufite icyifuzo